Niko gahembe nageze hano, ndishima cyane kubabona. Nababonye ndanezerwa, umutima wanje numvishije uruhutse. Noneho ga mwambwiye amazina yanyu, ariko ntimwambwiye aho mukomoka. None ga muri makeya ga iwacu ukuntu biza bimera, umuntu azavuga aho akomoka, akavuga se, akavuga nyina, akavuga sekuru, akavuga aho bari batuye. Twebwe ga twari tukigira uwo muco, ariko ga mwebwe nta numva ngo mwitwa ngo banyese, ngo bande si ngayo. No kubivuga mama we, ngo ndabonaga waraje, none ka waje ino, waje ungana gute? Naje ndi mukuru, ariko ngize iminsi itari mike. Ugize imyaka myinshi, biragaragara mama wanje, ufite imyaka myinshi. No none ga ngahe ga nyibwiraga hagira uwo kwande mama, uri umuke? Ese ibyo biracyabaho hano? Ndagira ngo ni ukuvuga izina niyo ngombwa, nabyo byo kwibwirana ngo uwo wavuye, ngo sogoko, ibyo ntibikibaho hano. Iyo umenya izina ry'umuntu ni uko biba birangiye. Oya ye, nimara nzovuga ngo uriya mwana ni Uzovuga ngo ni Sifa. Wanyu. Ibyo ntibikibaho hano. Bari batuye mu Minembwe cyangwa Irundu. Upfe kumenya gusa ngo izina ryiwe. Nuko hano usigaye umenya izina ryiwe, nuko ikindi nta kindi. Oya yeka, jewe jewe ngizo tizokunda muri jewe. Jewe ambwire umurara wiwe, aho bari batuye, nzomumenye nawe ga. Yewe, uwo muco duheruka kera wo kwibwirana, ukavuga ngo izina Hano ryawe, ngo irya so, ngo irya sogokuru, ngo niwe ruba. Biheruka kera. Nga navuge twumve nimba Niko mama we. bivuga twumve. Oya, oya. Ngize imyaka myinshi nta muntu umbwira ngo mwibwire. Nyine iyo bambwiye mwibwire, mvuga izina. Ariko twaturutse ngo Imirimba, kandi ngo harasenyutse, ntihakihaba. None ndakubwira he? Barakubwira ngo Kandi Mirimba hatakihaba. Aho mwavuye Imirimba muja hehe mwana? Twavuye Imirimba turahunga, tuhungira ahandi ga, naho turahaba, turaguma, turaza kugeza Ahandi tuje. hatagira izina mwana we. Hagira izina, twaciye mu Mushasha, mu mugi. Buvira kuri Buvira. Kajyamarengi, barahuruka bagera aho. Turahurukina. Ko ni ukuri. Kubwira kwibwire amazina, nitwa Sifa. Aho ukaba umuke? Niba turi Abasita, niba turi Abasegege, ariko kaka ni Umusegege. Ubwo mama sinza mbimenye. Wowe uri umuke? Njyewe ndi Umusita w'umunyabyinshi. N'ahandi urabizi. None Kuri ubu ukuntu abizi yewe. Sifa niwe wa mbere. Ngo? Niwe wa umwana umwe niwe ushobora kukubwira umurara wiwe, abandi uwo baza uwundi mwana ubana Umusita nawe. w'umunyabyinshi. None arabizi. Ni iki? Ni Umusita w'umunyabyinshi. Nyine Ngo papa ni Umusita. Nyina ni umunyabyinshi. Mama nawe ni Ah, umunyabyinshi. Urumva atari ko? Twe turi Abasita b'abanyabyinshi. Muri Abasita b'abanyabyinshi. Ko ni Umva kubwira mwana, ibyo ngibyo ntibibaho. Umurara wa nyoko ni nyokoro, ni kwa nyokoro, naho uwaso ni wo murara wawe. Uza uvuga ngo uri Umusita. Kandi uburinganire bwaraje. Uburinganire. Papa na mama 50-50. bafite 50-50. Mama afite uburinganire bungana n'ubwa papa. Niyo tuzogenda ngo hehe mu kirere, ngo abagore n'abagabo bafite uburinganire, ariko nta kizakuraho umurara wawe kuri Umusita, ukaba umwishwa w'umuntu. None se ku banyabyinshi we? Ku Arahareka. Ni umwishwa, mwibagiwe ko hari umwishwa imwe. Ese nawe ko naza ngira ngo Nje ndi uramfasha? umwishwa wa Nawe mama. kera Oye, twaje Oya, kera ni kubera bantu ko mwana. hano uzuhura n'umuntu ahura ngo bite, ni sawa, witwa nde? Ngo Witwa Nyasa, nuko. Ngo hano ngo kubwira wese uko hari ikibazo. Ubwo si ubuturage. Ntibitewe. Ibyo ni ibyo. Uragenda utanga mu amahoro. cyaro nta mwanya ubona. Nawe waraye ushitse, kubwira hakiri kare. Nuzoza uhura n'umuntu, nibite, ni sawa, ntukaze umubaza ibindi birenzaho, ngo urinde, ngo uri mwene nde, ngo wavuye he, ngo umurara wawe. Ntitwavuganye ejo Ibyo bundi. ntibibaho. Igihe nazanza mwana wawe, turavugana hamwe neza, arambwira tuva kubwira ugiye kuza hano muri Amerika, kujya kwabwira akanwa karekare. Ubaze ubone ngo umuntu imirara wese yose. ngo ni amake. None nsigaye nsohoka hano hanze, nabona umuntu ukamenyerwa noneho. Uramubaza. Abazungu hari ukuntu baza bareba abantu ngo kubasuhuza kwabo ngo no kugira ngo tubone uguseka. Ni ubwaki. Noneho Amerika yaseka amenyo. kama avuga ngo bagiye kumva. Barakurasa. None nicyo Uzura n'umuzungu ukayanga. Niko nabonye. Nuko. Jega wateye ubwoba, si wowe mbwiye ngo Uzazera kwa kundi ko wajya uzura n'umuzungu ngo yambu ngo zarashize, ugenda ubireke, uzibagirwe. None ko baba basekera nkagenda ndabigeza. Ubireke. Bazaza bansekera ko ndiruka, ko barasekera Uzaba nkaba niruka. abo bazungu bo bagiye kumva. Bya bindi byawe ngo by'umuco mwinshi muremure, ngo urahuye, ngo uri mwene ndetse dawe, ngo wavuye he, ngo Iyo jewe ari kwa kundi, niyo mpamvu nari mbajije mwana Sifa hano ngo mbwire umurara wiwe. None nawe ngo ntazi iyo bavuye, ngo bari batuye imirimbo. Abantu bahungutse imirimbo baragenda baja mu mirimbo baratura. Nyine wombwira ngo mwari muba mu mirimbo, ariko ibyo kera yabyikuyegamwo ngo kubera ko ubu ari mu mujyi, izo ngibyo Zarashize. Oya ye, nubwo twaje mu mujyi mama, tukibagirwa iwacu, tuza twicara tubazirikana. Oya, Ngahe cyakoze twigisha. Icyo kintu uvuze ukuri. Uri mu gusanga umwana w'imyaka 17, wamubaza ngo: "Se mwana, urinde?" Ngo: "Nyitwa Joyeze." Joyeze ni izina iwacu wamenya ngo uravuga Joyeze ngo umenye ninde. Ariko kwibwirana neza kwa hano ni ukumenya izina rya so rya sogokuru, kumenya n'umuraro wawe, byibuze ukanamenya n'aho mwari mutuye, twari dutuye mu Binombe cyangwa twari dutuye Irunda. Bakamenya cyangwa uko mu mibunda bakumenya. cyangwa ku ndobo. Naho wewe mwana si nubwo ga nanjye navuze kuri iyi, ariko ubu nyine imico yacu kugira ngo tuyigishe barumuna bacu, uzohura n'umuntu cyangwa no mu nzu mwicaye, ugaragaze kumenya ngo: "Ese ndinde?" Wimenye wowe ubwawe kwanza, umenye ngo ndi naka wa naka, sogokuru yitwa naka, twakomotsa n'umuraro. N'umurara. Nta muntu uzi utwamurara. Kandi uvuga ngo nimba nyoko ari umunyabyinshi, mwumva ngo ndi umusita w'umunyabyinshi. Oya. Uzoza ubaza ngo: "Uri umusita w'umuki?" Ubimenye. Ariko jewe icyo ntemezanya namwe, kubimenya ni byiza, ariko hari aho tugera aho ku babyeyi b'abamama hagashira. Yego, ubu nyine ndavuga ngo ndi umwishwa w'abanyabyinshi, ariko kuri sogokuru, igisekuru cya sogokuru ndacyakivuga. Ariko ko tutaba tuvuga ikinyogokuruza, ibyo kwa nyogokuru cyangwa nyogokuruza kukiha itazima. Mushaka no kuzimyaho kwa mama. Oya, ntihaza hazima mwana wanjye, ntihaza. Kwa mama wawe ufashe niko ba nyokorome, naho harahari. Harahari. Noneho uza uvuga ngo kwa ba mama ndi umwishwa wawe, ni basaza ba nyoko, ni ba nyokorome. Ba nyokorome. Noneho ndi umusita, kaba umwishwa w'abanyabyinshi. Ni ugukomamura bitoya. Ndabimenye. Ni umwishwa wabo, naho kuvuga ngo ndi Umwishwa umusita w'umunyabyinshi, ibyo nta ntazahigeze. Murakoze cyane. Ariko ga mama, siwe wari uwa mbere. Nta ruhanzi uri mu guhura n'umwana ngo: "Jewe," ngo, "ndi umusama w'umusenge." Nga tekereza, umva icyo kintu. Kubera iki? Kubera se, kubera ko ari nitwe tubigiramo uruhare. Ko ni uku. Kutabwira Twebwe abana ababyeyi. bacu, kutabwira barumuna bacu, kutabwira inshuti zacu. Ariko ikintu cyiza ni ukumenya umuco wacu. Tukimenya. Tukimenya. Oya, ariko Oya, urakoze mama. Arabimenye, ndagira ngo Icyo nawe gusa- guhera none agenda amenye zose kabisa nuko bimeze. Iwanyu kwa nyoko ni kwa nyokorome, turi umusita w'umunyabyinshi. Oya. Umunyabyinshi n'ubundi muraba wihariye ukwawo. Cyane, ariko ugiye kuzirikana nawe umuco. Cyane. Umuco ni mwiza wacu, ayiwe. Ni mwiza no kubwira abantu bakabyigisha abana. Nk'ubu mbimenye nshaje, maze kuba umwana mukuru. Ariko icyo nobwira Abanyamurenge bose ni uko batangira kubyigisha umwana afite imyaka 5, akaba azi ngo ndi umuki, uko ba muyomba ni abaki. Uko ni ukuri. Apana kubinyigisha ngo ngana gutya. Oya. Murakoze cyane. Mwaga nimumperekeze ngende, amasaha yaragiye ngo ayino ngo isaha nicyo. Isaha ni amafaranga hano, isaha ni amafaranga. Sawa sawa.